hari muri iyi weekend ngo hari urujya n'uruza rwinshi cyane mu mujyi wa Rubavu kubera iyi weekend igiye guhurirana n'ibiruhuko by'iminsi mikuru irimo kwibohora. Ubu rero Fred Ruterana turi kumwe nanone yageze i Rubavu. Fred, wiriwe neza? Wiriwe neza cyubahiro. Rubavu ngirashyushye muri uyu mugoroba no mu masaha yo kuva kare? Yego, Rubavu irashyushye ariko ni byahereye ku munsi w'ejo weekend itangira bitewe nuko ari weekend iri prolonge nkuko bamwe bakunda kubivuga. Waruna bikomeje n'imitsi mikuru yajeho itanga ibiruhuko. Ubu rero Rubavu yaganwe n'ibihumbi by'abaturage se cyangwa n'abantu bavuye hirya no hino mu gihugu, by'umwihariko n'abavuye i Kigali baje kuruhukira aha ku mazi kuko hari n'ibitaramo byateguwe. Kimwe muri byo gikomeye ni igitaramo cya Kivu Fest nkuko mubibona kiri kubera aha kuri Public Beach, ni ku ruhande rw'amazi hano mu mujyi rwagati wa Rubavu. Ubu rero nibwo abaturage cyangwa se abantu bari baje muri uyu mujyi wa Gisenyi cyangwa se wa Rubavu birumvikana mu masaha y'izuba turi no mu bihe by'impeshyi, ni summer time, barabanza bakajya mu tubari n'amahoteli ari ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu, bakabanza koga kumva umuziki. Ariko iri joro byitezwe ko bose bari buze ahangaha muri iki gitaramo cyatumamo abahanzi bakomeye mu Rwanda, cyo kimwe n'aba DJs mpuzamahanga bazaturuka muri Afurika y'Epfo ndetse na Nigeria bo bazacuranga ku munsi w'ejo. Ariko nsoza n'ikigaragaza ko Rubavu yasuwe cyane nuko kugeza ubu ngubu kubona aho urara bigoye. Hoteli zikomeye zose zituvuga zahawe inyenyeri zuzuye, ntabwo ushobora kubona icyumba ushobora kuraramo. Amaroji nayo nuko, amapartema nayo nuko. Nanone kandi bitewe n'uwo mubare Fred, abo mwaganiriye bavuze iki Fred? Nibona ninjye gukomozaho abo twaganiriye mucyo bagarutseho nubwo bishimira ko baje kwizihiza iyi minsi mikuru ndetse no kuza muri iki gitaramo, ariko byose baravuga ko babikesha amahoro n'umutekano n'uburyo u Rwanda rwiyubatse muri imyaka 29 ishize. Bakaba rero bavuga ko kuba bigiye guhurana n'uyu munsi wo kwibohora ari naho twavugaga wanatanze n'ikiruhuko. Reka twumve uko batubwiye. Inshuro Gisenyi yahiye kuko tariki ya mbere nenye biba ari konji, wakubitiramo n'izo weekend ugasanga nyine ambiance ni ambiance muri uyu mujyi. Ibintu ni sawa, apartement zose bazifashe, lodge bazifashe. Biri kuvugwa yuko abakobwa ibihumbi bigera muri bine n'abahungu ibihumbi bitatu bavuye mu mujyi wa Kigali bari hano mu mujyi wa Gisenyi. Urumva Gisenyi mu buzima busanzwe ni umujyi ukunda kugendwa, ariko kuri iyi nshuro urabona ko biratangaje kabisa bijyanye na cya gihe cyo kwibohora. Ariko umutekano urahari kuri ubona, tugomba kubyizihiza tunashimira ababikoreye ko iyo batabikorera ntago none tuba dufite amahoro. Dushimira ingabo z'igihugu vraiment kuri iyi nshuro turabashimiye kuko nibo bari kuduhereza aya mahoro, imyidagaduro, ibirori byateguwe. Ntabwo byategurwa nta mahoro cyangwa umutekano. Niyo mpamvu rero Gisenyi kuri uyu mwanya ifite vibe iteye ubwoba. Tukaba dushimira ingabo z'igihugu, umukuru w'igihugu. Wapfuye umujyi wa Kigali, Gisenyi abaye Kigali. Eba umujyi wa Shefu Mbaya. Abana beza ibisanzwe siko ari mu mujyi. Ariko nari weretse ko uyu munsi bitandukanye n'indi minsi yose. Gute harimo abantu benshi uyu muyu mujyi hajemo abantu benshi cyane muri Kigali kuko ni abarozi. Ku rwego rw'akazi kanyu byabamariye iki? Akazi kacu byatumariye byatwabonye abakiriya. Ariko nubwo twishimye hari abageze kuri ibi batubanjirije, ndetse aribyo bitumye kuri uno munota twishima. Ariko natwe nk'urubyiruko rw'ejo hazaza dufite inshingano rwo gucunga ibyagezweho, niwo musanzu wacu ndetse tugaragaza ko turi kwibohora. Vibe imeze gute? Vibe imeze neza, turashyushye nk'uko mubibona ku mazi, abantu twese tumeze neza cyane. Fred, ngira ngo barabivuze abaturage, ibyo nagiye kukubaza ko umutekano umeze, ariko ndumva barimo babyivugira ko umutekano ushunzwe neza. Yego, icyo cyo bagikomojeho, unarebye n'uburyo ari benshi cyane, ukareba n'uburyo inzego z'umutekano cyane cyane polisi iri kubafasha kugira ngo nihagire ugira ikibazo, uburyo bari kujya mu mihanda bagenzura imodoka aho ziparika,
bigaragara ko inzego zose zihuriweho muri aka karere ka Rubavu zabishyizemo ingufu kugira ngo nabikora muri aka gace babashe kungukira muri iki gitaramo cyangwa se muri iyi weekend irimo no kwizihizamo umunsi wo kwibohora. Freddy wakoze cyane, reka nange nkure kujye kuryoherwa, wakoze akazi kenshi, urakoze cyane. Urakoze cyubahiro.